uyu wa gatandatu tariki ya 18 Gicurasi umwaka w'2013 kuri Université ya Oxford mu Bwongereza habereye imyigaragambyo yiswe Simusiga yo kwamagana Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Iyo myigaragambyo yarigizwe n'abanyarwanda ndetse n'abakongomani baturi ibihugu by'u Burayi. Abigaragambyaga basabaga leta y'Ubwongereza kudakomeza gushyigikira Perezida Paul Kagame kuko afite ibyaha byinshi birimo kutubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuniga itangazamakuru, gufunga no kwica uwo ari we wese badahuje ibitekerezo bya politike, gushyigikira umutwe w'inyeshyamba wa M23 no kuba yarishe abakongomani basaga miliyoni 8. Abigaragambyaga bari bitwaje ibyapa biriho amafoto ya bimwe mu bikorwa by'icarubozo byakozwe na Perezida Paul Kagame ndetse n'andi magambo ateye agahinda. Bitewe n'ubwishyu bw'abigaragambyaga bari bagose inzu yose, byabaye ngombwa ko Perezida Kagame bamunyuza mu gikari mu karyango gato cyane. Ariko yahagiriye ingorane cyane ubwo yahasangaga agacu k'Abanyarwanda ndetse n'Abanyekongo bari bameze nk'abariye karungu, ubwo batangiraga gutera Perezida Paul Kagame amagi, imisenyi ndetse n'amasayifaransi. Twirukanwa kubera ko Kagame yatinye guca ku muryango munini waho imyigaragambyo yaberaga, aza guca mu cyanzu inyuma muri aka karyango nawe uri mureba. Niyo mpamvu twaje twirukanwa tumukurikiye, ubonye ko abari bafite amagi n'amafarini babimuteye, ariko ubonye ko bagerageje kumurinda bamucisha mu cyanzu, asigaca mu cyanzu nkamwe Kadafi yari yihishe. None se kuba muje mwirukanka mwarimu, iyo aba bapolisi batababuza byari kugenda bite? Twari kumukuramo tukamubaza impamvu yica Abanyarwanda n'Abanyekongo, tukamubaza ibibazo bitandukanye. Ntabwo twebwe turabicanye, turashaka kumubaza impamvu aniga demokarasi akica Abanyarwanda akica Abanyekongo. Nicyo kibazo twashaka kumubaza. Nkawe musenera koko nk'umuntu wabaye umusirikare wa Kagame, urumva koko wajya imbere ya Perezida Kagame ukamubaza uti ngewe nje kukubaza impamvu wica abantu urumwicanye? Njye nabimubaza kuko nzi n'uburyo yica abantu, nzi n'uburyo imipango yagiye ayikoresha kugira ngo agende yica abantu hirya no hino. Ntabwo yahereye ku Banyarwanda gusa bari mu gihugu imbere cyangwa Abanyekongo, yahereye no ku basirikare be abo twabanye mu gisirikare kuva intambara itangira kugeza uyu munsi wa none aracyica. Ibyo ni ibintu tumenyereye kuri Kagame, ni umwicanyi. Ntabwo akwiye guhabwa uburenganzira bwo kwinjira muri iki gihugu. None se ni iyihe nama wagira nk'abandi basirikari bandi bakimuri iruhande nabo, yenda icyo kibazo gishobora kuzageraho nyuma? Njyewe inama nagira abasirikare ni uko bakwiye kwitandukanya n'ingoma mutozi, bakibuka bagenzi babo Kagame yagiye yica kuva intambara itangira kugeza irangira, bakibuka Abanyarwanda Kagame yagiye yica kuva intambara irangiye, bakibuka Abanyekongo uyu munsi wa none bafite amarira bagiye bafatirwa abakobwa ku ngufu ndetse bakicirwa abana n'imiryango bagasenyerwa, miliyoni zirenga 6 zishwe ku buryo buteye agahinda, Abanyarwanda bishwe ku buryo buteye agahinda. Nagira inama abasirikare kwitandukanya na Kagame amazi atari yarenga inkoni.
kuko Kagame ejo nafatwa bazafatwa ngabo nk'abafatanya cyaha nawe bakwiye kwitandukanya nawe bagashaka uburyo bakwiye gutabara abaturage kuko nibo twarwaniye twarwaniraga amahoro twarwaniraga abanyarwanda ntabwo twumva impamvu bifatanya nawe kugira ngo bamuhe imbaraga zo kuguma kwica abanyarwanda urakeka ko uremera ko Kagame afite imbaraga koko nawe imbaraga Kagame afite n'imbaraga ahabwa n'amahanga zimaze gushira abanyarwanda aho bari bakwiye gushyira hamwe imbaraga uravuga ko imbaraga zimaze gushira imbaraga zishize ntabwo ashobora kwinjira mu gihugu nk'iki ngiki kigendera ku mategeko iki gihugu ni igihugu kigendera ku mategeko Kagame ntabwo atumiwe n'iki gihugu Kagame yaje hano kubera akaorganizasiyo k'abanyeshuri gakorera muri ikoreje mwabonye murere bukuna hantu hasa nibibaze nawe perezida wa repubulika winjira hantu nko mu biryo ntabwo akwiye kwinjira muri iki gihugu ariko kubera ko abanyeshuri bamutumiye bafite akaorganizasiyo gakorera mwahangaha nicyo cyamuzanye niyo mpamvu wenda asasira mu cyanzu ntabwo ari iki gihugu cy'abongereza cyamutumiye ntabwo ari universite yamutumiye abanyarwanda bakwiye kubimenya bo kujya babeshwa umuntu uhaguruka akitwaza abanyarwanda abashoreye ku ngufu akabapakira mu ndege nimurebe namwe abantu bari hano uko bangana ukuntu barimo kumwamagana abanyarwanda n'abanyekongo bakize hamwe none se abanyarwanda ndabona koko hari abanyarwanda n'abanyekongo bakize hamwe ariko hari n'abandi baje nabo kumushyigikira hari abo babonye ahangaha se kuva wagira ahangaha wowe nk'umunyamakuru hari abo wigeze ubona ntabahari abari ahangaha bose ni abamurwanya nta banyarwanda baje kumushyigikira bari ahangaha barihishe niyo mpamvu batagaragaza aho Rwanda Day ibera bwana musonera gerageza urebe uno muryango aravuga ngo ni indake indake Kagame ajye tubwira mu magambo ye ni nk'ingi abajya kubona bose niko bamera bata mu ndake Kadafi bamukuye mu iki uyu nawe atangiye gusasira mu myobo y'Uburayi ejo azabatira muri iyo n'umwana wa kuri ugiye mu Rwanda Kagame ugiye akarakaje uzabona igitangaza uyu mu Rwanda baravuga bati Kagame aratuhagarariye igihe kwakira igikombe umudari w'igihugu cy'u Rwanda none rebe bitanzaniramo yunamye nanjye ndumva ntatambuka muri uriya muryango ngo nakubita umutwe hejuru ibyo ngibyo ni ibinyoma abeshya abanyarwanda abanyarwanda mu gihugu yabagize ingwate ntabuvuga ariko ibiri mu mitima yabo ntawumukunda ariko twebwe turi hanze turabigaragaza reba nawe umuntu w'umukuru w'igihugu uca mu cyanzu nk'ahangaha ahantu haca amafarashi nawe witegereze urebe ahantu nawe ubwawe ntabwo watinyuka kwaca nk'ahantu perezida wa repubulika n'umukuru w'igihugu wagombye kugendana n'abandi baperezida batandukanye ku muryango ni iki gituma mbega atinya guca ku muryango aho abantu bari bamureba niba ari umugabo ufite imbaraga kuki adaca ahagaragara agomba gusasira ahantu haca amafarashi agenda akandagira amasa niyo mpamvu babigize ubwiru na n'ubu ngubu ambasade kimwe no kuvuga aho bari buhuriye muri Rwanda Day niyo mpamvu babigize ubwiru kuko bari biteguye ko ari buhure n'ibibazo nk'ibi ngibi kubera ko abantu bamurwanya bagaragaza ko ari umwicanyi ari umujura yananije abaturage niyo mpamvu uyu munsi wa none bahisha ahantu bashobora guhurira urabona ko nta n'abari hano ndamushimiye cyane bwana tubatelefonera murakoze perezida Paul Kagame yababajwe n'uko yatewe amagi aho yaje kuvugira mu muhango wa Rwanda Day ati bariya banteye amagi ahubwo bagombye kuyarya ngo kuko bayakeneye ahantu twahoze mu gitondo nahoze Oxford University nanagiye kuvugayo ngiye kujyayo nsanga abanyafurika bari aho first of all there is a problem those fellows urabareba first of all bamwe icyo babesheje hano ni cyatumye bajya hariya ku muhanda ngo kwigaragambya muzi byo kwigaragambya ngo barigaragambya kuri jyewe cyangwa ku Rwanda icya mbere baraho bafite amagi baterana ariko barayakeneye bakwiye kuba ba Those fellows are starving. If you were to ask them, munajya kubabaza uti mwaje hano mute
cyangwa uti ukora he biragoye kugira ngo bagusobanure icya kabiri barambaza ibibazo bya Kongo na reka nkubwire niyo nza kuba mbizi nabisubiza barazira iki kubimbariza hano babimbarije muri Kongo I don't know. I don't know.